niyo wanyishyura ngaho kambwira uti vuga ijambo ribi kuri Noreze umuntu wabyaye inshuri irenze imwe no kuba nubwo ntazi ngo yabyariye ndi ariko ibyo byose yarabyaye kandi abyarira igihugu ariko ntago ngenje bagutinyuka kuba navuga umuntu nabi oyos dikire ndani ya vodo koti kocho abana twinjiza mu dojo erega nawe ni wacu ishimwe Kevin wacu dumbo nawe ni wacu ururandara nyonga nkigaju ariko nyine ubwo tugaje kuri Christopher we yarambiye kwikorera amasakoshi aravuga ati maybe n'utundi tuntu tutazi komani ziyibona mutinye ntago narinzi ko abana bo muri generation babasha gutinyuka gukora ibintu nka biriye Kevin rero Kevin ni ukuvuga ngo shabamukandi yari urabona nazi na Jay-Z bigeze kugira na beef nasa za gukubita Jay-Z ndimbo bita ngo ita ariko biri abandi bari kuvuga ngo ribu ngizajya gufata umuntu ngo gusebanya ku karubanda gusebanya gute se we yamusebeje ibinganya iki wetse ko ni byinshi uri mu jene ari kurimba muri andirimbo ni facts ahubwo nge byarantunguye naravuze ese ziyo ko nzi kari umudaheranwa yaje kumenya gahunda yo gusiga amavuta abantu gute ahana tarari yaje kumenya ko Kevin yabatijwe gute ndavuga ni ya ibyo bintu biza te ibyo bintu kari nge warubizi nta ayo makuru nta yamugurishije yabimenye ate Kevin yari mu niteke ya 17 sibyo bamuha gatose we yikundiraga ibiryo birimo amavuta nyine akagore kare mutuvuta niki niki akamwereka inzira tugomba gucariya akamanuka ari igicaka mu rya matwi akamusiga amavuta akabakama amavuta na kakarya urumva noneho nge nibaza ukuntu CEO yaje kumenya ko kantu atarahari man ishi kintu akwiye gukora no kwitabaza abamashinari kuko ruriya rugamba ntagakirushoboye rwa murenzi kuko uriya mwana ari gukanda haryana akeneye rero expertise natari nge waba wayiririmbye ariko hari information ankeneye yo kugira ngo abashe nibura gusubiza uriya mwana mucyahe amucyahe kandi azahita ceceka ziyo araza gushiduka batangiye kumukrasa nko muri ya mu kategori bajyaga badushyiramo sibyo haranu runaka atazongera kwinjira yajyaga yinjira ko nge n'abantu twagiranaga nabo beef abenshi babagara udukobwa buse Kate kavuye ari buze kuvangaje kurwana nege ako byari bumuhira mwana wa kicukiro reka mwana ngo mungagari yabaga ari kumbona ahita ajya kuri ajya kwa mama ambwiye ngo ma wari umuhungu wanutse bita Serije ariko ngo ni nikirara ngaryishene koko ngatambwiye ati ahubwo wowe tuzo utazamuka udatuma ajya kubukora burebure ya gukuye iryinyo ishi nawe yageze ku kiwanja yananzeyo yari afite umugabo bita Finga w'inshuti ye Yes, rekana nyine basonze bifurize gukomeza kubwa neza aho muri mudukurikiranye umunsi ku munsi mbasaba kugira ngo dukomeze dusenga Imana ndetse twirageze Imana muri ibi bitwa turimo biba bitoroshye cyangwa se biba bigoye cyane nge nitwe muri Jason nge mukomeje kujya mubana nayo mu biganiro bitandukanye tubageza hano kuri Maisha Entertainment mbari yifuriza no kugira ukwezi kwa kamena yazi kamena ni kamena yes no kwa kamena ukwezi kwa gatandatu kwezi bita ngo ni samamu abazungu baba barakoreye amafaranga yabo yeah meze neza negeje yeah turashima gitare turashima Yehova n'abantu bakeya ako ni good man ni fresh wallahi harya witwa ni Serije ngenzi mwene nzabona Imana wandabateze wakimenye cyabaze imyo munyagisaka ubundi bisekuru ni bingahe ubwo mvuze bisekuru bitanu ngenzi Serije wanzabona Imana wandabateze wo kwa kimenye cyabazimya umunyagisaka cya mirenge burasobanutse nuko bimeze muzadushaka tubahe ibisobanuro birenze ku bintu byerekeranye nibyo twimanukire muri showbiz ese ubundi reka mbaze nkuganiriza gatoya
ni ngombwa kuba umuntu ashaka kuba zibisekuru nyine birakora birakora cyane nk'abantu nkatwe tugigeregeza ku gusigasira umuco kuko abana bubu barawutaye usigaye usanga umwana ni kinyarwanda ntibazi kukivuga ngese ngo ndaza kugusura ngo natarakaraba ngo natararya bavuga ngo ntararya wo kabyarawe ni ukuvuga ngo rero oya ntaga ari bake abana banje babasobanutse mane sibyo ahubwo ari umunsi nzaguhamagara uze guha interview Kevin ava muri internet ariko ukuntu bimeze twebwe dusigasira umuco kandi tuvuga ikinyarwanda uko giteye ko ngiye nize ibintu bya literere muri sogondere ni ukuvuga ngo iyo wishura urimi birambangamira cyane ubonye umusaza wagiye gutanga kandidatire bita Professor Mbanda yanze ibintu mujya mumubwira bidasobanutse by'ibirimi mutazi se ko mba nashaka kwigira jere kuntu uramo wowe ntaga ari joro kone buriya ni ubwenge bwinshi reka nawe kuryo uvuga abantu ukabaca amazi banaga baye baciye amazi ahubwo abaye bafashe uko bari umuntu rego umushyira muri kategori ari byiza bamubaza ibyiza nyine se kucyo bamubaza ibya fake bamubaza uriya ni professor man n'umuntu wigishije kaminuza n'ese ubwo umuntu nkuri ya ntago wazo ditangira kumubwira ngo uramubaza nkuko wabaza ngo negligee de general oya ngenda ciriritse uriya ni umuntu w'umunyabwenge uri hejuru cyane so abahe ikinyarwanda kandi agasigasira umuco n'ibintu akabyita uko byitwa kika kakiti kika giti yakakiti gitiyo ntabwo ndi kumwamamaza ko ngiye ntanubwo ibintu bya politike yo muri Afrika njya nyijyamo ariko gahunda se sibayiza abanyarwanda ni hahandi nyine nubundi tugakomeza urugendo twigendere nexi uyu munsi nagusuye nshaka kugira ngo tuganire ku tuntu dutandukanye twaje tubera muri showbiz hano hari telefone imeze nk'inuza wewe ntugire ikibazo ntabwo igisasu kiguturika nayo ni sifo tuba twabateze kugira ngo tubascaninge neza ari we na general wundi babanza no kugusikrininga ariko nago ibyo byose nago muri bahaduye ariko irahinda irindege ahinda we tarindege oya yo ngiye bahita techno pop kabiri ahubwo abafana banje bare ukuntu bandemera ndeba uburyo kinakitamo nka ka infinix nka cya cyumo cyo ku isoko rya kimisagara kimwe gisiki ibigori oya ubundi kubera hari giye nyine abantu bamamagara nibere mu bintu bya production ugasanga beat ziri kuvuga cyane noneho yivuze gutyo na beat iraceceka uburyo nigeze kujyana umukiriziya ngiye gusenga nyina ngo hari habaye ubukwe gutya bw'abantu muri family man kibakira vibuye hagira ngira soni padre aravuga ngo noneho ngo hari shababu ngo yageze mu Rwanda haragize ngo ni urusasu nyina ariko yeah man you know ya nuko ngo kivibura nyine ni techno pop kabiri nayo nange mvuga ngo uyu munsi shaka kugira ngo twinjire muri showbiz dusubire back in the days tureba uko umuziki wari umeze cyangwa se uko umuziki wari wategurwaga aho uyu munsi shaka kugira ngo utuganire ku muntu witwa Christopher wafashwe from nowhere agahabwa intebe agahabwa ikitwa ngo ni promotion abanyarwanda bakamukunda kurushaho ibyo byose umuziho byinshi shaka kugira ngo umbwire uko umuzi cyane cyane ko bambwiye ko yari n'umuturanyi wawe cyane ofete Christopher numpeti namubonye akura muri hudu hano za Nyakabanda nange urabizi icyo gihe nabaga hano mu Kamenge ntiba ku musaza muzehe wanjye buriya papa wa Christopher yakoranaga na vie wanjye muri centre iwacu ni ukuvuga ngo n'abantu tuziranye niwabo twajyagayo bakadusura tugatwererana twabatuye inzoga bakura ubwatsi twabahaye inka cyabaye duhaye mbese imiryango iraziranye sibyo Petero byarantunguye kuba yagiye mu muziki byarantunguye ariko ntago ari uvuga ngo ntago nari nyobeye yuko afite potential ko najyaga mwumva n'ubundi yakora za rehearsal arimo ararepeta mwumva n'umuntu w'umuhanga ahubwo ikintu cyaje kuri koseni kuri koseni urahazi ndahazi hari abamini bishingwe kantu kuki kongeyemo ko karimo ese sibyo koseni se ari ikindi kintu ukora ako ntago ari wabo wa Christopher ahubwo atuye muri karitsiyeri hafi ya koseni baturanye hafi n'ibishingwe oya ntago ari cyo bivuga bivuze ngo genda uraza gutuma mbwira jada ze kuba atuye ntago atuye mu bishingwe iyo usotse ku marembo ibishingwe ku ganda kamanuka kajya kuri koseni aho wacuza amandazi ku ruganda se ntituhazi Usko wajya ngo ningire gukora interview kuri rwa ruganda rw'imigati se namanda ariko nanone nawe ngaho tuzaraburiza umuntu icyamamare nyine urashona ndeka ngo nyema ndi kurya imboga kavukira za tuzabwira kavukira mfatira karire so ni ukuvuga ngo nyine naho ariko nyine naga ariko ntago ari muri koseni ahubwo aturanye na koseni ishyirahamwe rishinzwe kudusukurira amahudu Christopher rero ubwo nshiduka ngo ari muri label yari ikomeye cyane ya yeah, yeah, baba jene nyine bakundanaga barabiduhishe
Yego. Nza kubaririmbira akarembo bita icyaye gishyushye. Niko niko baririmbye. Eh nabakubisa akagoma kitwa icyaye gishyushye. Ndakotera gatoterwa kenda kuvuza inzogera ya nyongera nkamwongera umuvuduko ngahorera sinze nguruka rimwe niya bishatse ndamwongera se madamu wakitandukanya n'igisore mwanda givuza uvivure muvuga uti ngo vurema ndagikina mugire ngo ni nore sina nakerema ah mwana mwiza kukonje nuko uvuga ngo rero nashidutse yasinye muri Tina Music Kina Music eh noneho ndavuga nti ha ibintu it's so good ni byiza cyane Petit nabonaga muri hudu afite vision avuga ati nzabikonza nzafatisha bizagenda neza shiduka dukubisa ingoma na Dani nanone bitangira joro ninge nawe eba hiti bavi Medisale viro byatari mane Medisale ayikoramo ishusho ndavuga nti ibintu birarenze kabisa umuje naho ubwo aradufashe abitaka gufata icyo giye bahise badukura mu kazi twayaga muri konseri bakaduha 150,000 bo babahaye 500 nkababara koko abagandi ndeberashanka babarezi umuntu wo muri agent nkanje eh nago ndu muri agent mumbabarira ariko niko banyita ariko nge nago mbyiyita abanyarwanda abanyarwanda kazi nago nge ndu muri agent ku giti cyanjye ariko mwe munyita muri agent kandi ndabyakira namaboko yombi ariko rero nyine hari ukuntu umuntu azagahita kurya avance ayo kavuga kuti yeah it was supposed to be like this cause buri kintu burya muri ubu buzima muhere ukuntu bizi ikintu cyose kigira impamvu yacyo so nimba byari ngombwa yuko nyine aducaho intambwe byari ngombwa yuko ayiduca ariko ni nabyiza ariko nk'umuhungu wo muri hudunze warutuye munsi ya koseni cyangwa imbere yayo nkaba mbona none yari mara ry'amafaranga ni byiza byari byiza wayageze yarirara buri yose ngo nukuri kw'Imana guteze ngo ni umuntu ashaka kuba yakinye kuri radio bwa mbere na muntu umuzi cyangwa se na muntu yashyira indirimbo nyuma yahubwo nyine yaje gusinya nyine muri iyo lebo bagatanya gukurikirana nyine ibikorwa bye nyine mu buryo bumwe cyangwa ubundi gukurikirana inyunguze mu buryo bumwe cyangwa ubundi atazi ngo flash yabagaha mu gihe ntego yakubitagaho n'amaguru kugerayo atazi ngo contact yabagaha mu gihe ntego yakubitaga ibirenge agerayo atazi ngo radio Rwanda icyo giye yakoreraga hera yakoreraga mu mujyi yes ni mu mujyi yari imbere ya Car Free Zone yego yego ngo rero ibyo bintu byose byatumye yirara wowe ubizi wiki sha ntago ronge navuga ngo Christopher yari iraye kuko nyine hari ibyo tuba tutazi urumbanye ntago muri Kina Music ko urabizi urumva papa Clement ntaga nkunda ntaga ari nibanga ntaga nkunda kuko kuva na kera men ningeze kujya gukora ingoma na Paxson indirimbo yitwa ngo Dreams urumva cyo giye nibwo yararimo arakora izira ndirimbo za Bakasanova ziya imyaka 3 arimo arabakora arimo arakora DMS ira ndirimbo ndirimbo DMS yakoreye ntabwo ndikubika neza ukuntu yitwa then twapanze na Paxson kujya gukora indirimbo yitwa Dreams ngiye guflowinga aravuga ngo ndimo ndagenda kontreta ngo nago nzi kujya muri beat ni izina ry'Imana kuva nabaho nubwa mbere umuntu agiye ngo ngenda ngo off beat kuva nabaho ako nahise mvugana se wagezeje inyori ambiye ntago ari inyori nibajije ahubwo impamvu icyo kintu kivuze ndavuga ni abanyarwanda ko banzi negeje king of freestyle kuko sibyo ntago ari kwivuga ibigwi barabizi ari amarushanwa basikizi bajyaga bategura he hose kuri freestyle nta muntu numwe wigeze ntsinda muri battle n'ubu ngubu ngiyewe ndi undisputed nta muntu urantsinda nka kuriya bavuga ngo Floyd Mayweather muri box ntagaratsindwa sibyo nange ndi undisputed mu cyerekeranye na freestyle kwa kundi utungura umuntu kambwiye tuye ya capella de verse yibira aha ngaha pa niyo wanditse watsimbye sibyo ndavuga se nagiye fubiti koko ariko nje guperereza neza nza gusanga umupapa Kerema yarari mu kizuru cy'abamuyoboke na ba David bayingana urumva ngo hariya ngo ni mu kizuru niko nsigaye numva bajene kizuru ni kizuru ikizu mu kizuru eh nuko nza gusanga ari gufana team ra inyugoti ya ra ngende nyetse mu barara ra ya revolution yes acheke fara raya cheke ako karabura buvasi rya kure bantu wa gene mbigisha mbimba havasi nkabwiye ni mwige nya kintu kinungura ngo kuba bariri nani nsubiye muri ra ya Rihanna cyangwa se Rama gihorere nyuguti yaratwara twara yihoreye natangiye nanakuye nangeza ngo yandira TV okay twikomereze kari kancitse rega buri abaravuga ngo na mu padri wagiye ko yambaye sutana
sibyo ariko inyuguti yaraye mbabare noneho ariko ndatekereza navuga ni burani zo mpamvu sibyo ambira ngenda off beat ndavuga eh ngenda off beat ese mvuga nishanza gukoma ko buri ngiye ikintu nteye nago nya n'imboga niyo mbabaje ndasenda gusekera nkitambukira ko barangengira umutwe munini nka urinda imijugujugu kubera ko bateye imijugujugu ibyanze bikunze gatika umutwe munini ni wiheraho yose yafata gatoya kandi umunini wubona ago yabitinye kanuvuga ngo uravuze ngo ufite nk'uwigare oya wanje ariko ni oya ariko mvuze ngiye mvuze ko mfite umutwe munini urumva kuvuga ngo gose hari se birwa mubeshyera sha ariko uzi ko nore se bari mu bantu bashinje ngo ko arwaye sita igihe kinini ejo nabonye nabigaruka n'umuntu wamubaje icyo kibazo ibara mubeshyeraga yarabeshyerwaga ako birashoboka ngese kubera ko ejo bundi ari umuntu yimubaje sine nyine ubwo ari mubaje kuri Instagram ariko se ngo nore ngo ko bivugwa yuko ngo urwaye sida ngo ese koko ngo ya ngo tukira abana niko yavuze ngo byavuga ngo bavugaga yuko ngo urwaye sida ngo ese koko nibyo none nawe ahita mu reply ngaramubwira ngo ese ngo humariye gukura se ngo byumva ute yari umuntu ah waraka se this nago ndu umuganga nta nubwo nyaninjira mu buzima buri private bw'umuntu cyane kuko ya abari abagabo twageranye saga za mabifu nyine muri icyo gihe bakira abasheri bakira abafiance sibyo barabihishe ariko ubu ngubu ahantu mama kabebe nako kabebe ahantu yaje kubyara akaba umubyeyi nanjye nk'umuntu w'umubyeyi ndamwubaha nta n'ijambo rimbi rimwe niyo wanyishyura ngaho kankubira uti vuga ijambo ribi kuri Norese umuntu wabyaye inshuri irenze imwe no kuba nubwo nazi ngo yabyariye nde ariko ibyo byose yarabyaye kandi abyarira igihugu ariko ntago ngenje wagutinyuka kuba navuga umuntu nabi kubera yuko buriya byaba ariko sari kumene urihandagaza ubango yabyariye nde yabyariye igihugu ariko rega buriya nose kankubwi yabyariye kirema oya mbere ubyarira igihugu mbere yo kubyarira umugabo wawe cyangwa se featuring ya igihugu gifite abaturage oya ibyo tubyihorere ntabwo nyamvuga n'ababyeyi nkuko ntangiye mbivuga nyine urabizi ariko icyo nakubwira ntabwo namuvuga nabi sibyo kuko ni umuntu mukuru ni umumama arubatse sibyo mana niyo namuzi ubona akantu katari gudu ntabwo nakavuga ariko natwe nuko twabyumvaga nyine ngo bavuga ngo muri korari ngo yo kuri apase ngaho umukobwa ngo ushobora kuba ngarwaye ariko ni bya bihuha by'abantu nkwa kundi umva bavuga ngo negije ngo yitamo wenda yitagama ariko ntagacyitamo sibyo rero abantu bavuga ibyo bashaka so twikomereje yo kuri Christopher wenda nuko tware duciye yiga tukinjira no mutundi tuntu nkeka yuko ya kuba yari muri Real Label cyangwa Real Rebo hari cyo byamufashije kuko urumva ntagati gito yaryaga ibintu we yabonaga biza siko bimeze byikora sibyo ariko muri ari umuntu w'umugabo buri umuntu agitangira hari utuntu ushobora kumucisha maka twumva ariko iyo amaze gukura atangiye kwisobanukirwa wa mugani wa Glory Majesty njye naremenye interview ya Glory Majesty sinzi cyane ariko zomenya ari ni wawe hari I think so avuga ati kwisobanukirwa igeze hari sobanukirwa avuga ati sungu ni ngiye buri gihe bazajya bahereza amasakoshi ya kabebe akaba ari ngiye hari ngiye ngeze kubona ifoto bavuye ahantu atwaye isakoshi ndavuge se nawe yinjiye muri oyozi dikiri ndani ya vodo koti kocho urumva nabakoreye ingoma yitwa ngo oyozi ahese ko numva abantu bose bagiye bakorera ingoma wewe wakoreraga abanyarwanda rya oyozi aba oyozi ubwo nabaki aba oyozi ubwo nabaki nabantu bajya muri oyo oyo moyo moyo koyo boyo moyo koyo choyo moyo soyo boyo moyo boyo olo okay ngo oyos eh urumva oyos dikire ndani ya vodo koti kocho abana twinjiza mu dojo erega nawe ni wacu ishimwe Kevin wacu dumbo nawe ni wacu ururandara nyonga nkigaju ariko nyine ubwo tugaje kuri Christopher we yarambiye kwikorera amasakoshi aravuga ati maybe n'utundi tuntu tutazi avuga ati man I'm out ndababwatse shanda abayobye yari yisobanukiwe bamugani bagurura amaze gukora kuma kamuguye neza akuma uravuga ka kamodoka amaze gukora akaboko eh akaboko eh ubona siga yambaye ngize uravuga ka kamodoka bajyaga basunika hariya kwa mutwe kamodoka yari afite shaka shyira mutuno tutari twiza ya ntagara utuntu tatwiza ngiye mvugisha ukuri mane ese wowe wari uyifite umuntu niba yagutanze muri show busy akagutanga kugura imodoka ugatanga kugura imodoka nese ariyo wigeze ugura ngiye njyewe
none bariyo uno difino delegatone n'esereka mubaze sibyo nge natunze imodoka muri 2009 ahubwo iyo modoka shase nkimwe zabanuza bo muri Just Family oya ba Just Family se bariya Just Family ari yavuga abatipe abandi bajyaga kwa Ryangombe oya nge nari mfite imodoka yanjye urumva ase ibintu byo ahubwo ariko turaza kubigaruka ahubwo Je naje gusanga nsanga imodoka iri kunkonsoma cyane kandi nubundi man nge nago nigeze mbaho ubuzima buhambaye bwo kuvuga ngo ngiye ngo nagatwiko kadanje cyangwa se ngo wa mugani wa papa cyangwa ngo nagatwiko katinjiza aha ndavuga ni ndeka ngaseringa ahubwo nungira ibyuma muri studio yanjye GSL record se nago mwayumvaga aha kandi nga zaparire twakoreye bita bakapiropi twakoreye UTP soldiers barayida barimo baye MM yakukiraye dagarutse shamenya nanye ngire nzika tu imana imbabarire ariko ngiye kuzashaka ukuntu njyano bamforumate akukanuka inyuguti ya livemo eh so nikuvuga ngo rero yarafite akamodoka nyine yarukuntu kageraga ko ari kwa mutwe bakagasunika ariko yaragafite ariko karake eh urumva ariko nimba nakukuma yaragateruragaye so good ariko buriya nyine uko umusara agenda kura hari ukuntu yari ibintu runaka aba yarapeveraga cyangwa yihanganiraga gera akavuga ati man nagize shit ngoma kuzigendamo agahita avuga ati nange ndiyubashye ndu muntu w'umugabo mumpe respect bose rero yatekeje akavuga ati ako nk'uyu mukobo yinkuye karongi amuzana akaza gakora production nkamushyira muri lebo mvuye cyangugu cyangwa mvuye hehe agahita avuga ati iki kintu cyameza agahembe babyita kumera agahembe aya na amateme twakuye ku kiwanja nyine mu basirikare hari ikintu bita kumera agahembe ni kwa kundi nyine wumva wabyimbye twatuntu two munsi yikabutura twabaye tunini tumwe tubiri noneho ukumva ngo byabyimbye ugahita uvuga uti ah oya hari ibintu runaka nakoraga ntakibashije gukora mugahita mutandukana mukajya ku rundi rwego yeah arasotse biramucanze igihe by'igihe gito aho bamutumaga nibyo ra aho bamutumikiraga birangira adashobora kuhituma turi mu kinyarwanda kuhiyohereza okay aho birumvikanye neza mwana no kuhituma mu wundi buryo mbese mbere yaratumaga inyuma birangira aho abantu yatumaga batakimutumikira arangiza arayituma arituma kandi kwituma byari bigoranye oya byatwaye gihe ariko nago cyabaye kinini cyane ngo ngira ngo tiyagarutse dukubita ingoma yitwa ngo nibido ake yako manura mutipara narenze ari amuja mama ibaze nibura umuntu umwe muri aba bahanzi baba arnbiste nshobora kuvuga ngo uriya muntu numva indirimbo ziboze ko nzi nibido sugira ngo arabandi mbanzi ararenza bwa Christopher. Hari kurumva nyine hari process yaciyemo arimo ari ipevera ibintu byose kugitike. Biranamugora ariko navuga ko akakanya ugereranyije na kiriya gihe nyine wenda byari bimworoheye bamugirayo ibintu byose iyo giti bayimutangira babwira umunyamakuru ke tuzatukomenyera ka essence ukina indirimbo zacu. Afuza kuva kwiberere gahaje nabandi bana batonese ngo ngubwo urabona nimba hajemo nka neri ngabo muri labeli urumva Christopher bayabaye gisaza bayabaye expired we nagavuze expired aba yashaje ari abandi bana bato ari ngombwa ngo biteho bamenyere n'utuntu twinshi by the way neri ngabo ndamukunda man nkapeti ndankunda indirimbo ziwe kabisa nifuza no kuzakorana nawe mu bundi buzima kuko ubu ngubwo ntibizashoboka ariko harimo no witwa Nuza na muri Aribo inde yitwa Ndera Igorimabano aracyarimo sinzi ariko abamo agarimo shaka kuba adakora cyane wenda atari nimba narimo simbizi none se nta production ye duheruka kumva wenda ngo yakoreye umuntu kuri ampeti ni umucuranzu ukomeye yize ku Nyundo ariko nta gikorwa kimperuka muri Kina Music sinekereza ko harimo nimba narimo nibyalenge tuyinwe byagapfusha uyu munsi mu Rwanda ikibuga gisa nkaho cyongiye kwicurika cyangwa se ikibuga cyongeye gukora icyo bita rotation gisubira inyuma kagira inkuru rero
ibyitwaga yuko mwakoraga ama beef cyangwa se mukora ikitwa ngo ni dis ni na ma diss track uyu munsi noneho byaye byagarutse ibyo mbivuze kubera ko nzi neza kuri umwe mu bantu bajye bategura indirimbo nyinshi zidisinga abahanzi bagenzi be ndetse uyu munsi bisanga noneho byongeye bigakora rotation aho witwa zo trap yazanye ikintu kitwa ngo ni indirimbo ya kasa mutwe ifite iminota nka za ndirimbo zo kwa banuza zo kwa ba Koffi Olomide Ndombolo ya solo za ndombolo ya solo n'izindi na za ikotite n'ibiki iya ndirimbo wayumvishe gute iya ndirimbo na nayikunze nayikundiye wayanga se nayikundiye iki unyumve ntago mvuze ngo buryo baravuga ngo ntabyera ngo de ariko nayikunze kuko nka atake yakoreye Ishkevine urumva Ishkevine ibintu bamukoreye ntago byoroshye cyane kubera Ishkevine babiterwa n'ururi muvuga utanyumva nabi burya rukunushira terminus akajyaho e cyangwa akajyaho u bitewe n'uburyo ki umuntu muzi n'ibitendo icyari masque kibaye feminine ntago ariko mvuze bivuga n'ibiterwa n'indimito cyangwa ndi kuvuga mu Cyespanyol Ishkevine Ishkevine rero Ishkevine ni ukuvuga ngo shaba mukandi yari urabona nazi na Jezi bigeze kugira na beef nazi aza gukubita Jezi ndimbo bita ngo ita ita yese arangiza Jezi nubwo Jezi yari capo ufite amafaranga n'iki n'iki ni nka birabiri kuba kuri CEO nande na Ishkevine naba Horix nabo numva nabo ngo bamanutse baje Horix oya bari ya ninga kwa kundi nyine Jezi yabaga afite nawe nabantu nkabo bita ba Memphis Bleek cyangwa se abo bita ba Binisigo baraho ngaho ari abasani baraho nyine baraho bo muri zone ya kabiri komani ziwo na mutinye ntago nari nzi ko abana bo muri generation babasha gutinyuka gukora ibintu nka biriye ngiye byaranunguye vraiment nago mani ngiye najyaga numva na ba Kapiropi nange ndu umwami muri beef ariko beef zanjye ukuntu ziteye kubera ko urabona nyine ndu umwana ubu araho mba nuruka muri family runaka mvuga ngo muri aba dive yego cyangwa se n'abantu bakamubwira niba batayumvise directly gutya ariko hari ibintu nge ntatinyutse kuvuga ariko umwana yaje yitonze aramukoma amubwira ibintu bya danje yamucurisa aramucuranura ariko nyine hari ukuntu yabaye nk'umuntu utandukira aho gato n'icyo nakubwira ngo ntabyera ngo de kuko buriya beef itangiye kuba personal cyane atari avuga personal ari umugabo najyamba ngo passion araseka ariko nanjye nagarenge wabizanye nabikuye mu ndirimbo ya Badrama nizereka ariko koroherwa ngo numvise ngararwaye n'abamarine ya ndirimbo ngo sinzi ukuntu bayitaga nayo bonye ndi ku kiwanja urumva ngo numvuga ngo passion rero ibintu bigize passion cyane urumva sinzi nimba ariko bavuga mu cyongereza ntago nkizi cyane nzi igifaransa n'icyespanyol ariko itangiye kuzanamo family y'umuntu n'andi ushobora gushiduka ibintu bijemo no guterana ibyuma ariko biri abandi bari kuvuga ngo ribu ngizajya gufata umuntu ngo gusebanya ku karubanda gusebanya gute se we yamusebeje ibinganya iki wetse ko ni byinshi uriya mujene ari kurimba muri andirimbo ni facts ntabwo nge byarantunguye naravuze ese ziyo ko nzi ko ari umudaheranwa yaje kumenya gahunda yo gusiga amavuta abantu gute ahana tarari yaje kumenya ko Kevine yabatijwe gute ndavuga ni ya ibyo bintu biza te ibyo bintu kare ngiye wari ubizi nta ayo makuru nta yamugurishije yabimenye ate byanteye ubwoba mwana w'umunyakaba bana baracukumbura nise yabikuye he nise Ishkevine yari mu niteke ya 17 sibyo bamuha gatose we yikundiraga ibiryo birimo amavuta nyine akagore kare mu tuvuta niki niki akamwereka inzira tugomba gucariya akamanukariya kugicaka muryamatwi kamusiga amavuta akabaka amavuta na kakarya urumva noneho nge nibaza ukuntu CEO yaje kumenya ko kantu atarahari ese ninde umuha makuru ntago ari ngewe woka byarawe sekamana semana nako sema ntago ari ngewe wabivuze nyine ndabizi nange ariko ntago nabivuze ahubwo ukuntu yabimenye ntago nge mbizi no je suis très innocent moi à moi négligé de genre je suis très innocent j'ai rien dit je suis là comme nange Jerry Eddy ahubwo narabaze se yabimenye ati bibintu ko bizwi natwe nk'abantu b'abasense n'abayokate bacu ninde waruzi bibintu nta muntu waruzi bibintu se yabimenye ati ngira ubwoba ahubwo buriya ngiye uzi ndishi
ariko kugira ngo mbwe ngiye kujya muri ribu ko wabugaragaye waba wigaragaje nyine nk'umukobwa nk'uko babigushinje ariko nago nzi nimba ari umukobwa ariko yabatsinzwe credibility ye ubundi nta muraperi usinicinga sibyo kitse wenda ari abandi bantu nk'ababyeyi be bagiye kujya kurega ndikundi ko niyo saga nayo isa nk'aho ari gushaka kuzamo ngo yasebanyije mu ruhame kandi urabizi itegeko riraremera kurushibuye ariko nago ntekereza ko yishiye ajya kurega ahubwo ikintu yakora ni iki sibyo naza dushake natwe nk'abantu babansiye naranaga post nze kuri IG yange shaka kare kumufasha please Mr. Sekamana makazi nkorera umuntu makazi ngufashe nkwereke ikintu twakora kuri ya mujene tukubitire mu gafuka yes kuko nange ari information nyinshi mpamfite baba tazi nk'umuntu maze imyaka 19 muri game ku muhanda kandi nabiza abantu baba baye bose iyo bakuganyura bakira oh ngende machinist so bwa mbere mbivuze ngende machinari ubundi yunganye ibintu byawe birakemuka ntuzavuye ngo ugiye kwa sarongo sarongo se yakumariye iki kufata mutaka isiga ubuki gagashiraho inzuki mu montage mbabarire nago nk'umucimuci biki imbehe ndabizi nawe wabaguriyo ariko nyine cyo ndi kuvuga ni iki man ishi kintu akwiye gukora no kwitabaza aba machinari kuko ruriya rugamba nta gakira ushoboye rwa murenzi kuko uriya mwana ari gukanda haryana akeneye rero expertise natari nge waba wayiririmbye ariko hari information ankeneye yo kugira ngo abashe nibura gusubiza uriya mwana mucyahe amucyahe kandi azahita ceceka rero nagire ntago nca amadorari menshi cyane namamagara nimero yange arayizi kuko no muri waki waki yaramamagaye nago ndibwirirwe nyimuha namamagare mbese uri hano kugira ngo ishimamagara ngo ufashe ngo cyahuriye cyawe mfasha ngo cyahire umwana agende gake ko urumvisha re kuri miliro ni kaze none amabombi mubi cyane nyine niyo mpamvu akenewe abantu nkatwe ba poligogine za Wagner mbese uravuga ngo urajya kwitabaza ngo imitwe ya gisirikare itazwi oya shaka barasha nkatwe abarashe abarasha abarusiya tugufasha urugamba kuko ntago rwibashije uramwana wa mwana w'ubundi wibaza tewe nk'umuzigo wa kabiri byagenda bite nkeka ko ntago yawushyiramo kuri Kevin nta kindi kintu Kevin aramuha kandi Kevin nta kintu azabasha kuvuga ndabizi neza nta kintu azavuga keretse nadushaka humura nago nzavuga ko nayanditse wowe mpesa ngende machinari ndashonje mane nyene ya mafaranga wirirwa ugira uramwana bariba bakaza abajura bariba bakakuverisa barabana bakagukora mu bwanwa n'umuntu n'umugabo n'umugabo kandi muhari duhari abarushye n'abaremerewe se abarushye nibatwegere Yesu yaravuze ngo mureke abana bansange rero umuntu wese ufite ikibazo avuga ati ari umuntu umugeramiye wa mugani w'abashinga ntayo bujumbura mugabo natwa naturebe tumufasha urugamba ubu kano kanyeze warayoboye yarayoboye cyane yaje gusanga zimwe mwajyaga mukora za kera ngo mukora ibiki bonakinzi vuze and lose sibyo tiper quelque chose tigan quelque chose hari cyo wungutse hari n'icyo wahombye sibyo kuko ntekereje kure cyane ziyo araza gushiduka batangiye kumukrasa nko muri aya mu kategori bajyaga badushyiramo sibyo harano runaka atazongera kwinjira yajyaga yinjira for sure buri hari abantu bafite ukundi kuntu bamubonye n'abanzi bawe bahita babyuririraho bakavuga bati ibi bintu reka tugire ukundi kuntu tubigaragaza mu yindi sura bamubonye mboga mu menyo sinzi nimba ariko nabyita ariko ukigaragara cyo nuko hari ibintu runaka yari buzajya abona nk'ibiraka cyangwa se akazi runaka atazongera kubona kubera iriya ndirimbo kuko uko mbyumva nitaye ngo ndi nshuti ye ko ziyo ni nshuti yanjye sibyo nitaye ngo ndi nshuti ariko ari ukuntu yakotoyemo gatoya kujya kuvugamo bariya ababyeyi akanabasesereza cyane yagakwiye kumwataka biriya bintu byo ku kiwanja akamwataka ibintu nyine biri fakti tuzi aha ngaha ese ishi nawe yageze ku kiwanja yananzeyo yari afite umugabo bita Finga w'inshuti ye bagendanaga n'umugabo utuye n'umunyakabanda afite umugore nuvuga yari afite nyine ni umujama w'umuforodere nyine amwitaga Finga uyu mugabo se yari inshuti ye barabana nyine bari baziranye muri karitsiye
akajya amwereka ati dore ugomba kunyura hariya yugeze ari urasutama wagera ari ugapfukama wagera ari ukajya ku mavi wagera ari ukagenda ugafata ibigori bya ukarya wagera ari ukajya koga mu kivu wagera ari ukisiga amavuta mu matako wagera ari ukagenda we yamweretse ukuntu ibintu bigomba kugenda ko yari umururu nka kwa kuri muri internet ushobora kujya yogasanga undi muntu w'inshuti yawe warugezeho imbere yawe akakubwira ati kugira ngo we mu kigo neza ni gutya bimeze systeme umwita finga rero Es ubwo yaje ko ari ubwo yahavuye mbere yawe cyangwa ya yahavuye mbere yanjye na mbere ya fireman eh yaradutanze nese nago bizize umve ndi bavanga makosi nakoze yanoje kugaga ngo ngo ari ngo muri bwe yavuze ngo muri bwe bwe ngo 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 baracuragura nananza nananza shamwana nureka nkurabura kantu kamwe ako ziko burazi we ndirimba tarayisohora abaje nandi kubandikira bifu bano ba Bruxelles bara bakoze muri bwegege ba Bruxelles ba Kenny Rogers ba bari Kenny Rogers ni kuvuga ngo bara batipe nandi kubakora bifu none kintu cyanunguye nasanze ibintu nari buririmbemo babiririmbye ziwe yabiririmbye navuga se mutipe yaje guhakinga amahindi yanjye Eh wewe wari wamaze kwandika nuzi. Nyine nanditse. Wari wandikiye. Ya Bruno ari kunagombaga kwisubiza nyine kuri iriya mixtape yange nakubwiye twa Nagasaki. Ntabwo sinzi nimbyo ndirimbo nyiso ariko nzayisohora tu nubundi. Mbese ubwo wari wamaze kwandika. Nyine naranditse mana. Wari wayandikiye nde? Nyine nanditse nyine. Nicyari kiraga cyangwa ari indirimbo yawe. Oya ari indirimbo yange. Ari ibintu bavuze muri bwebwe. Arakwibye rero. Byanchimisha. Wowe nago banyibye. Mbese iyo ntago ntago turi close cyane ngo mvuge ngo ari lyrics zange ngo narazi flow inze wenda arazumva arazitwara. Ahubwo nge igitekerezo nagize byantunguye ikintu yahise wagishyira mu bikorwa nge ntaragisohora byarantunguye byate ndavuga ni uyu mutipe ashobora kuba ari mu cyo bita Noriega state of mind Noriega ni general Noriega ni ngewe ashobora kuba ari muri state of mind ya kiya Noriega kuko ndumva ibitekerezo mfite nawe abayabigize ako kantu karancangamo gatoya ariko niyo yangira sohoka tu bayitega ariko ngiye ikintu ndasana ngewe ni basirande none ngiye ni za bomba atomika bari muri bwebwe bose ubwo Bulldog arimo n'agarose de face na warimo n'ago ngo mvuga amazina uzi yumva ziyumva na Ishkevin iteyibuye mu gihuru ibibwa yakagirekebwa kimotse n'icyo ubukubise eh ariko nanjye nanjye mijisho ahantu fata neza ryo karigore kanje kaba karimo aka discipline eh nk'umuntu wize mu bafurere ukuntu meza ariko ndakanda tu kamuntu umunyabwenge washye gutsinira ikizamini mu Rwanda voilà nkabo wa kabiri mu gihugu cyose nukuvuga ngo nagari ukwivuga nyine natwe nagari twe twasanze ariko byubatse niko bavuga kandi uko wasanga byubatse ni wabisenya so nanjye yangiraza tu nago birarangira kubona ugiye kubashotora kandi batara nagari kubashotora hari impamvu nuko bahana hari amakosa baba bakoze nka papa nkaza nka bapinisa ariko bucece nongera nigendera fite umujinya banawo ntawo ni kwakunda uvuga utabana y'umwana akosheje umucisha akanyafu kandi buri gucisha akanyafu naga bakwanze nani ugabagameje kuvuna igufuka Negji mubi hari ibintu byajyaga bivugwa n'uyu munsi bisa nkaho bitagihabwa umurindi cyane ko njya kumva ko umuhanzi ngo afite ngo umupfumu ushobora kuba ngo amurogera cyangwa se ngo ashobora kuba ngo hari uburyo ngo bugenza bumwe cyangwa ubundi urabizi ko kera bajyaga bavuga ngo hari abanzi baba muri Illuminati abandi bakavuga ngo ese Illuminati ngo kwijyamo ngo bisaba iki Illuminati bayikuye wenda bavuge ngo bafite ibindi bintu bya nyabingi bajyamo Illuminati se twikomereze bugangiza ikibazo cyawe nca kugira ngo umbwire kera ikintu kitwaga abapfumu cyangwa se kujya mu barozi byanavugwaga ndetse bamwe banabyemera cyari cyane ko byagiye binagaragara yuko hari nababikoresha cyane cyane ko yarumva ngo hari umupfumu ngo bango za iyo za musanze ngo zamutse ngo mu gashyama ngo iyo hejuru ngo kumugira ngo wagomba kubufite ngo ikaze ngo ya primus wo bizi cyane kundusha rero ibyo bintu narabyumvise nanjye nko kubivuze sibyo narabyumvise cyane abantu bajyaga banambwira bati negjiwe bakugiriye yo hari umuntu wakoroza atari ngombwa ko mvuga izina kugira ngo afate umwanya wawe sibyo ngiye ku giti cyanjye nago nigeze mbyemera to be honest with you sibyo hari ibintu umuntu akina nabyo sibyo ibintu nshobora ku jokinga ku kintu runaka ariko kuri ibyo byo nago na jokinga true story yanjye niye cyangwa se ukunje ibintu mbyumva birashoboka ko hari abajyagayo bakabikora ariko ngiye umuntu wambwiye ngo baranduze nge na muntu wigeza ndoga mfite impamvu ngiye na veteye kubwa impamvu zanjye n'imyitwarire nari mfite muri icyo gihe sibyo nagari ubupfumu nagari uburozi
imbara abajyagayo nta information navuga ngo mfite zihagije ariko ngiye nizera imana ntago nekereza yuko imbaraga z'umupfumu zarutse z'imana so nimbara ababikoresha cyangwa arabikoresheje maybe byabaye araba twagiye twumva ngamazu yabo ngo yahiye ngo kubera ngo batujuje condition n'iki n'iki warabyumvise era za just family baba hati bande bose urumva ariko ngiyewe simbizi wenda urabona wenda ko ari kumwe na Croja kandi Croja urabizi nawe nungira ngo numutize de nimba nibuka neza buratize de abayo imbaraga supernatural urumva zirenze izamuntu simbizi ubwo uko byari biteye ariko kugiti cyanje ntange nta muntu wigeza ndoga nta nibyo ibyo bintu nta nibyo nigeze njyamo ko ngiye nizera imana kandi nuwashaka no kundoga n'imbare no bipanga ntago bizamuhira mu gihe nkiri mu mwuka w'Imana amen amen ibyo kujya gukaraba byo byagendaga bite ko nabizi ibyo byo wamubyeyi we ariko ngo hano ngo bajya gukarabira sha ngo yuvane hi mivumo ngo ugire igikundi niyo mamenya arumenya mba narahitinze birenze nkagerana za East Africa na za Côte d'Ivoire nkuko basaga bavuga ngo barahitinze ngo Côte d'Ivoire ariko nge ntaho namenye yeah ibyo byo byaje gusigara mu makipe nibwo sigaye mbyumva no mu makipe ubu ese wemera ko uyu munsi umuntu ashaka kuyakoresha ubwo buryo kugira ngo ahitinge cyangwa se yagera ku nzuzi ibice muri ubwo buryo ku giti cyanjye nkuko nabikubwiye nk'umuntu wemera imana ntago ibyo mbyemera sibyo nizo za Illuminati wenda nimba nabazivuze ntago nyeka Illuminati se shawo Illuminati ifungo itanga uninde mu Rwanda ubuse tuvuge ngo muhanzi wenda ujye ubona imifungo ya danje ninde ni Bruce Melody se wenda tuvuge ngo ni Illuminati na gari Illuminati atwaye izina rya Christophe aro ni sinzi nimba ariko twabyita sibyo ariko cyo nakubwira cyo muri no game abafite talent na gari bo abamerita ibintu na gari babibona ntago nzi nimba arizo mbaraga ziba zibiri inyuma ngende nk'umuntu wibereye hariya wa mugani twebwe twabaye Loki as uriya the goat Gloria bikubwiye mu kiganiro bari Gloria ndamukurikirana ko ndamwubaha cyane ari muri top 5 ya top 7 y'abaraperi nkunda ntago nzi mu byukuri ibyo bintu ikibyihisha inyuma ariko icyo nzi umusana ucishije ma cyangwa ushatse kwiyubaha ara vetera aho ngaho bahitinga rero yaba arizo mbaraga z'ubupfumu bakoresha yaba ari ukugira ngo babagende babakorere babarya twinyuma ntago nzi neza mu byukuri ikibaha pasi yo gutambuka ariko ngi cyonze izo nzira ebyiri zombi ntago nzazica yeah ati ibyo bintu byo twishye inyuma nge se nabijyamo ese ko kwemera ko ibyo bintu biriho cyangwa se bikora oya birahari cyane nta kuntu byaba bidahari kuko buriya baravuga ngo ntanduri ivugira ubusa nimba ibintu bivugwa nuko haraho biba byaragaragaye yuko byabayeho yeah ibyo ngo bisigaye bikorera amwe ngo abandi ngo bagasigara bazima niko mbyumva ariko iyo udashatse kwikonforma kuri criteria abantu bayoboye industry bafite amafaranga bafite power barimo barakoresha byanze bikunze urasigara ariko rero aho kugira ngo ugende utakaze integrity yawe nk'umuntu w'umugabo ushiduke wa mugani utabasha kumva ngo nanjye ngo ndi umuntu w'umugabo wihagazeho wiyubashye ngo kugira ngo ugere akantu runaka ubona katazanaramba nekereza yuko buriya wategereza baravuga ngo inkoni ihira igihe aho kugira ngo batangire kugucisha mu matrike udasobanukiwe cyangwa se utiyumvamo nekereza ko wagatuje talent yawe yari izagera ikabigukorera nk'uko tuzi hari benshi yabikoreye binatinze tugana ku musozo birakwiye kuba umuntu ushaka kuba yakora indirimbo nka zira z'amadisi cyangwa se ezira ndirimbo zishamikiye kuri beef kugira ngo yamamare cyangwa se ave ku rwego rumwe ajye ku rundi iki kibazo kiragoye ariko reka mbe straight nyigusubiza buri uvuze ngo ngiye gukora disk kugira ngo menyekane gusa n'igihe bitana guhira niyo disk yawe yatabwa mu ngarane wa mugani w'umuhanzi umwe tweze gukorana ariko nimba disk track zibayeho kubera ikibazo runaka ufitanye n'umuntu runaka kiri seriye kavuga mutireka kubera yarambabaje nange reka mukanziremo aho ngo kugiti cyanjye numva ari sawa ariko nimba uvuze ngo ngiye gukora diss track umuntu nta kibazo mufitanye just kugira ngo for clout urumva kugira ngo bakuvuge ibyo ngo byo ni bullshit ntago ntekereza ko yaba ari strategy nziza yeah
ubu ni bizaba nibyozongera bigakora rotation ku buryo ushobora gusanga niba nuza wozewo amukubise nk'iyo diss track ejo nabo ndakagera nk'umujinya ku buryo bahora nanu bakarwara bimwe mwajyaga mu rwanirana mu bitaramo sitwara rwanye buriya ntago byeze bibaho bro sibyo na murigeze gukubita ntawe sugo wankubita aha na general utipaka ntago yigeze bakunika uzikirike mba ndi inde njewe abantu banizwe cyane bangwa arimo Paxson Paxson se yaranizwe cyangwa yaranize awe yagiye niga ariko naye ngo baragiye bamunika eh ariko nyine ngo akihagarara na muntu tugeze tugirana confrontation iri physical urumva ngavuge ngaje kunkubita ko nge n'abantu twagiranaga nawo beef abenshi babagara udukobwa buse kayiti kavuye yarebuze kunkuvuga ngaje kurwana nigice ako byari bumuhira mwana wakicukiro reka mwana ngo womungagari yabaga ari kumbona ahita ajya kuri ajya kwa mama ambwiye ngo ma wari umuhungu wanutse bita Serije ariko ngo ni nikirara ngaryishene koko ngatambwiye atahubwo uwe tuzo utazamura udatuma ajya kubukora burebure yagukuye iryinyo nta muntu nongeye kugeza nkubita cyangwa se ngo turwane nawe ariko baranyubahaga ntabwo navuga ngo barantinyaga baranyubahaga kubera ko abaga bazi yuko nanjye ndi inkuba kandi na Clique nabaga ndi kumwe nabyo erega se twebwe ari amahugurwa rwose twagiye ducamo ibyo biwanjaye hose ushobora kuza ukamenyera ku kanya gato ugatambuka nka nakwihorera wagera imbere ugahita uhura ugakora accident ukanyerera ugakubita umutwe hasi kandi wene ugahura n'umuntu akagukubita rugombe barya bahita ngo kirugonda ihene wenda nta namutumye ntabwo yavuze ati wasuzuguye kiyongoza so nge nta muntu nta wabitinyuka nta nuzabitinyuka iyo mpamvu uhora wikingiranye sha udashaka gusohoka oya nge nasohoka ubwo ntabwo mucanga ngo abantu bamenye location zose mbamo ko buriya ushobora kuba wansanze ahantu runaka ejo bundi ntabwo ariho mba ndejo ntabwo ariho mba ni kubera iki mpamvu z'umutekano wanjye rega buriya abavuga ngo nta general utipakara Nekji tujye ku musozo none nshaka kugira ngo ubwire abantu kubyanye n'ira album yawe ugiye gushyira hanze cyangwa se urimo gushaka uryo wayiririzinga hanze ubabwiye byinshi bikubiyemo ubabwire amwe mu makuru yayo nta byinshi wenda nayitangazaho bazayumva ni ku itariki 30 z'ukwezi na album nikoreyeho indirimbo hafi ya zose n'inge wazikoze wenda nk'indirimbo zigera muri 7 mu ndirimbo 9 zizaba zigize na album bitana gasaki zaza herekeje yo bita Hiroshima yo nasohoye mu mwaka wa 2023 na album nziza cyane izaba iriho style zitandukanye nta collab nyinshi zirimo ariko na album nziza tubo bazayumva kuko ni iminsi ni mike yareka tubaye chance yo kugira ngo bagire nayo matsiko Nekije reka dusoze cyangwa se reka tugane ku musozo w'ikiganiro cyacu ndetse nkushimira kubwo ubwitange cyangwa se kubwo kuba twemereye kuba uyu munsi yira ikiganiro wakoze cyane namwe mwakoze kutugeraho Yehova abahe umugisha Ciao.